reka mbabwire mwitondere kino kintu uko urimo urira abandi uko urimo uraharabika abandi nawe je nuko tuzaguharabika mu posting ariko nubwo mu posting mutekereze ko uko muri guharabika abandi natwe nikeje tuzagera gute tuzabaharabika ibyo ngibyo mwicare mubizi nge ntawo najya ngo nkubeshe ntizinkubwize ukuri umenye kukuvuga undi nawe je tuzakuvuga tuzagupostinga tuzakudarapa mu byumve neza nimuvuge ariko muvuge n'ukuri mwe kurengera ngo murenge imbibi muvuge ukuri kwa nyako nimuhana no mwikosa mu mwegere mu mukebure guys yes gira ngo murabyumva rero kandi nizere ko mu byumvishe neza mwuka byaramwe ndaba rekano yego zuhuza mbifurize kugubwa neza mu dukushyira cyane cyane kuri mugabo TV show nizere ko ibintu bimeze neza cyane aho mugiye muherereye hatandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yaho uyu munsi rero nkaba nifuje ko tuganira kuri mutesi ngira ngo murabizi mwe benshi murabizi ko niyo nkuru imaze iminsi irimo iratrendinga havuga ko mutesi yawe yarafushije rusagara uwari sheriwe ariko bakaba byaratinzweho cyane bavuga ko rusagara yarasanzwe afite urugo ibyo ngibyo twarabimenye na mutesi ubwe akaba yarasanzwe afite iki afite urugo bari barihuje kugira ngo umwe nyine asindagize undi muri buno buzima uyu munsi wa none rero umugabo witwa Rusagara witwa Sharwari uwaye nyirizina nyine sheri wa mutesi akaba yaramaze kwitaba imana ari muri leta zunze ubumwe za Amerika akaba hatagaragara icyaba cyaramwishe bikaba bigaragara yuko ashobora kuba ari ikindi kintu runaka gishobora kuba cyaramuteye kuba yapfa mu buryo nyine butazwi yaba ari nk'indwara y'umutima cyangwa se n'izindi ndwara tutazi ariko ikibazo kikaba gikomeje kuba kigenda kiba kirekire cyane bitewe nuko abantu babyumva uko babivugaho uko babitekereza ati mutesi amafaranga yamushakagaho nuko yishyurirwaga inzu iyo nzu yagiye nasurwa cyane yabaga mu nzu nziza pe mu nzu nziza ariko tukibaza ngo ese kuki abantu bari kurengera bakavuga n'ibindi bintu byinshi bataka kuba bavuga nyine abantu bitindaho bitewe nuko ntawe njajinga abantu cyane ngo nshaka kwinjira mu buzima bwabo ariko I think ntagaribyo cyuko wakongera muzima bw'umuntu ngo ukabye ugere no bavuga ibyo utakomeje kuba urimo kuvuga ariko ngere ku ruhande rwo kuvuga ko mutesi yari ikirombe yakuragamo amafaranga nacyo nkivugeho ese byaba byo koko cyangwa nukubeshya uko byagenda kose nyine yakundaganaga no mu diaspora ntabwo nzi wenda urukundo bakundana gukurwanganaga ariko kugeza isaha icyo mpa agaciro nuko umwe n'uwo yatashye undi asigayeho agasigara nyine andika amateka y'urukundo y'uko bakundanye uyu mwanya amagambo ari kuvugwa ari menshi twabuze icyo duvata n'iyo tureka ariko I think ndatekereza yuko uko byagenda kose hari impamvu birimo biravugwa hari uri kubivugaho nawe hari impamvu ari kuvugwa kubivugwaho so rero inama natanga nuko abantu barekerana gusebanya kuko nago ari byiza cyane mutesi mu marira menshi yavuze urukundo yakundaga Rusagara mu marira menshi avuga ukuntu yamufashije ariko ikindi kintu kiteye ubwoba gikomeje kugenda kivugwa cyane ese gute mutesi yagize ibyago azi ko yapfushije uwo yitaga umugabo we cyangwa se sheri we agahindukira akajya no gukora ubukwe ni ukubera iki icyo ni cyo kintu abantu bibajeho cyane bagitindaho bakibazaho barakijabyinga mbese bakivugaho cyane avuga se kugira ibyago ubihuza gute no kuba wahita winjira mu bukwe aho ngaho wenda njye ntabwo nzi ukuntu buri wese aba yagiye abitekereza ariko icyo ubona gifite agaciro cyangwa se icyo ubona utari bureke n'ubundi uravuga ati ni hahandi ntekereza ko mutesi yatekereje kuvuga akavuga ngo
nubundi umuntu yagiye sindaza kumugarura sindaba nuko ndajya kumushyingura ahubwo reka ngende gute ubukwe bukomeze bw'umwana wanjye narize urangire uve mu nzira niko nyina bitekereje ya cyane ko hari n'abantu bajya bari bakavuga ati nubundi umuntu yapfuye nta kindi kintu cyo kurenza aho mfite ya reka nkomeze ibyo nagombaga kuba ndi gukora akavuga ati reka nkomeze ibintu byanjye ariko ibintu byose bijya gupfira rimwe niba barapanze ubukwe bukaba butari bupfe nta mpamvu yo kuvuga ngo babihagarika guys nta mpamvu yo kuba bari kubahagarika kandi ubundi uwo bagombaga kuramira nawe atagihari rero abantu barekere kuvuga amagambo menshi abantu barekere gusebanya abantu barekere kugenda bavuga nyine ibintu byinshi bigiye bitandukanye ni mwitonde uyu munsi ni njyewe ejo ni wowe ejo nuriya nta mpamvu yo gusebanya mu gihe duhura muri itangazamakuru so ndongera ngaruke ku mubano wabo I know bari bari gupanga kubana barakundanye ariko mu gihe bidakunze ntabwo ari ngombwa ko hazamwo ikibazo gikomeye cyane kuyukiremera social media zose zikabimenya byanze gukina gutya na karakara ntabwo ari sawa niyo mpamvu tuba tugomba kwita kubyo tuvuga ibyo dukora everyday life ese mbayeho gute ni gute nakomeje kuba ndiho ni gute ngomba kubaho rero abantu bagabanye kuvuga ibintu byinshi batazi batanasobanukiwe neza ntabwo umuzi cyaroje bari abantu nta nubwo umuzi cyaroje aho bari barahuriye mwashidutse bari kumwe mwatangiye kuba ari inkuru kubera ko ivuye kuri mutesi you know so rero ntabwo nibaza impamvu ushobora gufata umwanya ugatekereza ku muntu cyane kandi bitari ngombwa ukamuvuga amagambo menshi mabi ya meza oh guys tujye twitonda tubane neza rero umutesi ngicyo namubwira mwene nakomere nihangane ndabyumva cyane ni mu buribwe ariko nubwo yagiye mu bukonyi ntabwo nabifata ngo ngire icyo mbihindura cyangwa ngire icyo mbivugaho yakoze icyo abona yagombaga gukora iyo abandi rero bavuga ngo yagiye mu bukwe ngo ibi n'ibi ngo byari bimeze gukira gutya kuki barukure mu zira ariko why kuki barukure mu zira na why ni kubera iki abarukure barazirana iki kintu maze kubona ugize agaterambere bakamuvugaho murajya kumusebya ugize icyo ageraho murajya kumusebya ubwo se muntu mwe mutu ducanga rero abantu bagabanye kuvuga amagambo menshi y'ubucucu cyangwa se y'ubugoryi ahubwo barebe icyabateza imbere barebe icyatuma YouTube zabo zizamuka ariko badasebanyije cyane ko ndi kubona bari gusebanya ari n'abanyedini ndi kubona abanyedini gusa niho ndi kubona bari gusebanya hariho nabonye noneho nsigira njye ko numva ryamye hasi tireka mbivuge ndyamye ese barabwo ni umuntu ubundi bura nabwo si umuntu kabisa ya ntabwo ari umuntu rero abantu mwitonde mumenye yuko aduhagaze ari ku isi ejo wavugwa ejo yavugwa murumuna wawe yavugwa ariko irinde kuba wavuga ikintu utazi neza utahagazeho utazi n'impamvu yacyo impamvu kirimo kiraba mukomeze mugubwe neza kandi mukomere icyo nababamenyesha ni uko mugomba kwitonda mukagenda gahoro kugira ngo ejo nawe nugerwaho bazabone uko bakuvugaho basi bakuvuga n'ibigo ya reka nsubize ahangaha cyangwa se reka mpinire ahangaha ko guhora namwe turahorana ndabasaba ngo mukoreshe ya like mushyireho comment kugira ngo ibintu byacu byo birebwa n'abantu benshi ya subscribe nayo irakenewe share yawe irakenewe byose turabikeneye murakoze cyane ciao ndabakunda cyane yari kiss nk'ibisanzwe murakoze cyane.